aba bana batarashyingiranywe mbere y'ubutegetsi bufite ububasha, aha turavuga abana nk'umugabo n'umugore, bafite itegeko ribarengera ku bijyanye n'umutungo. Bakunzi b'Urubanza TV, tubaje mbere na mbere kubasuhuza, tubifuriza amahoro n'imigisha aho muherereye hose. Uyu munsi turaganira ku nsanganyamatsiko yerekeye kurebera hamwe imicungire y'umutungo w'abatarashyingiranywe mbere y'ubutegetsi bufite ububasha. Bya bindi abasore rimwe na rimwe twumva bavuga ngo barakocoye, nibyo tugiye kurebera. Mbere ya Covid abantu benshi batari benshi cyane ariko bibaniraga basezeranye ubwabo, umusore n'umukobwa bakaza kwiyumvikanira bakabana gutyo batiriwe bajya imbere y'ubutegetsi bufite ububasha ngo basezeranye. Covid yazanye ibyayo kuko hari benshi bari bafite amakwe, ariko Covid ahiziye, ndavuga icyorezo cya coronavirus aho kiziye, bamwe bagiye babona bagiye bafata icyemezo cyo kubana batiriwe gusezerana imbere y'imirenge bitewe na lockdown, guma mu rugo hari bagahita bafata icyemezo bakajya kwibanira. Iyo mibanire rero kugeza n'uyu munsi, nubwo leta yatanze uburenganzira ko abantu bakongera gusezerana, bisa no ubu byaroroshye, ntabwo bikimeze nka mbere turi muri lockdown, turi muri guma mu rugo. Murabizi ko byari bikaze, benshi bagumye kuguma kwibanira gutyo. Na mbere hose rero hari ababanaga gutyo batarashyingiranywe mbere y'ubutegetsi bufite ububasha. Niho rero usanga rimwe na rimwe batangiye kuryana, umwe yibaza ati ese ndabigenza gute ko umuntu twabanaga atangiye gushaka kunjugunya hanze, ese umutungo iragenda gute? Hari n'ababyaye ibyaro zingahe bibanira gutyo batarashyingiranywe mbere y'ubutegetsi bufite ububasha, ngo tuba tuvuga mu mirenge, mu marori, za ambasade, bakibanira ugasanga nta kibazo bafite, ariko rimwe na rimwe bigeze ku mitungo iba ikindi kibazo. Burya ngo ntazibana zida kumanya amahembe. Hari igihe umugabo ashobora gutongana n'umugore cyangwa umugore agatongana n'umugabo, umwe ati aho bigeze ngenda nabona uyu mugore ko anasezeranye arimo aranesha umutwe, reka mwirukane. Banambwiye ko tuburya twanabanaga nk'indaya, ngiye ngomba no kumwirukana buriya nkamuhereza imperekeza akagenda. Hari abantu benshi bafite iyi myumvire, benshi batari bake rwose bafite iyi myumvire, yumva ko kuba yabanye na mugenzi we batarashyingiranywe imbere y'ubutegetsi agomba kumwirukana umukozi wo mu rugo. Nabwo ntibyanashoboka ko n'umukozi wo mu rugo aba agomba kugira ibyo agenewe birimo ibihembo, ariko noneho hari uwumva yakwirukana mugenzi we gutyo. Niba bafite n'abana akavuga ati abana banjye arabasiga, akamera nk'aho wa mugore we nta burenganzira afite ku bana. N'abagabo nabo baba baraje mu rugo gutyo, rimwe akibanira n'umugore cyangwa n'umukobwa uhatse ufite urugo rwe cyangwa ufite inzu ye, wawundi ati nanjye uyu nguyu ndabona nkwiriye kumwirukana akamvira aha ngaha, yirirwa ndesha umutwe cyangwa ntacyo akora, ibintu nk'ibyo. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo umutungo w'abashyingiranywe w'abana nk'umugabo n'umugore batarashyingiranywe mbere y'ubutegetsi bufite ububasha, uburyo uburenganzira bagira ku mutungo. Ese ni uwuhe mutungo bagiraho uburenganzira? Ibyo nibyo turi burebera hamwe muri kiganiro. Tudatinze rero, aba bana batarashyingiranywe mbere y'ubutegetsi bufite ububasha, aha turavuga abana nk'umugabo n'umugore, bafite itegeko ribarengera ku bijyanye n'umutungo.
itegeko rwose rirabarengera ku bijyanye n'umutungo, ariko nanone no kureba ngo ni uwuhe mutungo bafite uburenganzira. Kabyumvikane neza, ni umutungo bafitanye cyangwa bahahanye. Iyo tubirebye no mu buzima busanzwe, abana batarashyingiranywe, abana nk'umugabo n'umugore batarashyingiranywe imbere y'ubutegetsi bufite ububasha, nta cyabuza gushaka umutungo, nta cyabuza ko bashyira hamwe bakagira iterambere, bakanumvikana ndetse bakaba babana bagasazana. Ugutandukana kwabo rero nta butaniye nuko n'abashyingiwe imbere y'ubutegetsi bufite ububasha batandukana. Itandukaniro rihari ni itandukaniro riri ku mutungo, kuko ku bijyanye n'abashyingiwe imbere y'ubutegetsi bufite ububasha, uwazanye nk'abashyingiranywe ku buryo bw'ivangamutungo rusange, ntabwo hitabwa kureba uwazanye ibintu byinshi cyangwa wazanye bike, hitabwa no kureba uwazanye ivarizi ye yonyine n'uwo wari ufite umutungo. Iyo bashyize hamwe uwo mutungo baba biyemeje kuba bawugabana mu gihe batandukanye. Aba bana rero nk'umugabo n'umugore batarashyingiwe imbere y'ubutegetsi bufite ububasha, bakwiye kumenya ko uburenganzira bagira ku mutungo ari umutungo bafitanye cyangwa bahahanye. Iyo tuvuga umutungo bafitanye, hari igihe umukobwa n'umuhungu cyangwa umugabo n'umugore ushaka kwibanira ushobora kuvuga ati ngiye mfite ibintu ibi n'ibi n'ibi, undi ati nanjye mfite ibi, bakabihuriza hamwe bikabandikwaho 50/50, bose bakabigiraho uburenganzira bungana. Icyo gihe rero niyo batangiye gufatanya umutungo, baranahahana bakagira ibyo bahaha bageraho, ya bindi bahanye nabwo bari kumwe, birumvikana ko biba byavuye mu maboko yabo bombi, baba bafite uburenganzira. Nanone birashoboka ko umugabo n'umugore cyangwa umusore n'umukobwa bashobora kwibanira nta kintu na kimwe bafite, ariko bakoresha amaboko yabo bakagera kuri byinshi, bakagera ku iterambere rifatika. Aha rero icyo bahahanye bari kumwe, batangiye kubana, nicyo buri wese afiteho uburenganzira. Byagiye bisakuza cyane, bakavuga ati kuki aba bana nk'umugabo n'umugore batarashyingiranywe imbere y'ubutegetsi bufite ububasha bagira uburenganzira ku mutungo nk'abashyingiranywe imbere y'ubutegetsi bufite ububasha. Ahanini ibi bintu byagiye bizamurwa no gushaka kuryamirana ku mutungo. Hari urubanza turaza kurushyiraho munsi ya channel yacu, ari nabwo urukiko rw'ikirenga rwatanzemo umurongo ko abana nk'umugabo n'umugore batarashyingiranywe mu buryo imbere y'ubutegetsi bufite ububasha, icyo bagira kuri iryo tegeko, kuri iyo ngingo y'iryo tegeko, ni uburenganzira ku mutungo. Kandi birumvikana rwose urukiko rw'ikirenga rwatanze umurongo mwiza ko nta buryo umwe yagakwiriye gukora ngo ibyo akoze bimfa gusa bitwarwe n'umwe kandi byari byashatswe n'abantu babiri. Uru rubanza ni urubanza RS agakoni IN CHONST agakoni PEN amazera 3 gatatu agakoni 10 agakoni cyana S waje n'urukiko rw'ikirenga ku tariki 7 z'ukwezi kwa mbere 2011. Ubundi mu mikirize rubanza mushamake nuko urubanza rwabayeho kugira ngo bitewe n'uko umwe mu babanaga nk'umugabo n'umugore yaragiye kubana n'undi mugore,
babanaga, ariko noneho akumva ko umutungo adakwiriye wa wundi batandukanye adakwiriye kugira icyo yavugaho, adakwiriye kugira ijambo. Haro byumvikane neza ko itegeko rirarengera abana nk'umugabo n'umugore batarashyingiranywe ku burenganzira bagira ku mutungo. Ingingo ya 39 y'itegeko nimero 59 agakoni 2008 yo kuwa 10 z'ukwezi kwa 9 2008 iri kumira kandi rihana ihohoterwa iryo ari ryo ryose rishingiye ku gitsina. Iyi ngingo yumvikanisha ko mu gihe babanaga n'umugabo n'umugore batarashyingiranywe, iyo mwafashe icyemezo cyo gushyingiranwa n'undi cyangwa n'umwe mu bo babanaga, abanza kugabana ku buryo bungana umutungo afitanye cyangwa yahahanye n'uwo batandukanye cyangwa nabo batandukanye. Haro birumvikana neza ko ubutabera bwatanze umurongo, kandi umurongo uboneye abantu bumvaga ko mu gihe Imana yabahaye ibintu bagezeho umwe akwiriye kubitwara wenyine yitwaje ko mugenzi we batashyingiranywe imbere y'ubutegetsi bufite ububasha, ko yagenda gutyo rwose yumve ko uwo muco atari umuco mwiza, n'uwo babikorera wese yumve ko afite uburenganzira bwo kuba yabikurikirana umutungo akawugiraho uburenganzira, akawugira ijambo. Nanone mu buryo bw'imicungire myiza n'imibanire myiza, aba bana k'umugabo n'umugore batarashyingiranywe byaba byiza buri kantu kose bakoze bagiye begera noteri. Ubwo ba noteri bikorera barahari, akamwegera akajyana na mugenzi we, ibyo bakoze bombi bakabyandikira imbere ya noteri, buri wese akaba afite kopi yiwe. Ibi ni mu buryo bwo kwirinda imanza, kandi ni nayo gahunda dufite kuri channel yacu. Ni byiza ko imanza zicika mu muryango nyarwanda, abantu bakabana mu mahoro nta mwiryane. Ibi bizarinda abantu no mu gihe batandukanye kuba bagirana imanza ku mitungo, cyangwa umwe yagira uburenganzira bwa mugenzi we aryamira. Hari kenshi mu manza twagiye tubona usanga wenda nk'umugabo wabanye n'umugore batarashyingiranywe imbere y'ubutegetsi, wa mugore agakora yanze akagenda yivugurura, yewe akayiryoshya ikamera ikagira agaciro. Niba hari inzu tuvugira urugero yagura nka miliyoni 5 ikagera mu gaciro ka miliyoni 30, ariko mu gihe bagiye gutandukana ugasanga umugabo aragaragaza ko inzu ariye kandi ko umugore yayimusanganye. Usanga rero kenshi wa mugore iyo agiye gutandukana n'umugabo abura ibimenyetso, ya masima yagiye ashyiraho, abafundi bagiye bubaka, ibyuma bagiye bakoresha, ya makaro, ibyo bintu byose ugasanga umugabo arimo kumuhinduka amubwira ati, avuga ko inzu ariko umugore yayisanze. Ibi hari n'umugabo wabikora mu gihe agiye kubana n'umugore wari wifitiye akazu kiwe, umugabo agashyashyana akagenda avugurura inzu, yewe yubaka no mu kibanza aho ngaho. Ejo imanza zabyuka, umwe agiye gutandukana n'undi ati oya, ati inzu zanjye zari ziri hano, zanjye riri aha ngaha, rwose ambabarire areke kumubuza, nta kintu yazanye aha ngaha. Ibyo rero nibyo bizabizana ibibazo, ugasanga n'abantu bagiye gukurizaho kuba bakwicana, yewe banarwana bikavamo no kwicana. Ni byiza rero ko abantu bamenya uburyo bwo kwirinda imanza. Ingingo y'itegeko irahari irengera abana batarashyingiranywe mbere y'ubutegetsi bufite ububasha. Ingingo irahari y'itegeko ibarengera ku bijyanye n'umutungo, ariko nanone nabo ubwabo bakwiye kwiga uburyo
ko kwirwanaho. Turi mu mwaka w'ibihumbi 2021. Birababaje ko umuntu muri iyi minsi abanoteri barahari, biroroshye uyu munsi ntabwo kimeze nka kera, ariko nanone natunguye rimwe no kubona umuzaniye dosiye iriho amasezerano y'imicungire y'umutungo yashyizweho umukono wa noteri muri za 90. Reba uwo mubyeyi rwose n'uba ishimye uburyo yabikoze, ishimye uburyo yirinze imanza, numva ni ikintu gishimishije. Uyu munsi rero leta y'u Rwanda yagerageje korohereza umuturage kubona serivisi wenda umuntu asangaga ku ntara, kurorwa minisiteri. Uyu munsi noteri ni umuntu, ba noteri bikorera, ba noteri mu mirenge n'abantu bari ahantu hose ku buryo ntawavuga ko yamuguze. Mubagane akantu ubonye, niba ari iyo mifuka inga ya sima mwashyize ku nzu, nimugende mu byandike bishyirwa mu masezerano imbere ya noteri. Ejo nibavuka ikibazo, buri wese aba afite ukuntu muri za mbaraga akoresheje imbaraga zitakubuza, ndetse binarinde n'imanza, kuko mu gihe umuntu avuga ati ibyo ari byose hariya hariho imifuka 5 ya sima, hariya hariho 3, ubuzima bugenda bworoha bukabana bwiza. Umuntu akaba azi ko ikintu ari gukora kigomba kuba kiza, ko nawe gifite uburenganzira. Kuba abantu babana nk'umugabo n'umugore batarasezeranye imbere y'ubutegetsi ni ibintu byahozeho, ndetse n'uyu munsi bigihari, by'umwihariko no mu minsi ya Covid nk'uko twabivuzeho, noneho byaraniyongereye cyane. Muri uyu munsi bigikomeje, hari n'urubyiruko ruvuga ati kubera ibibazo by'ubukene ugasanga barimo baragenda bahunga ubukwe, ariko noneho bajya bagerageza banasezerane, kuko ntabwo abantu bagikora amakwe y'abantu benshi, ntabwo bagikora amakwe y'abantu benshi ngo bibe byasaba imbaraga nyinshi nk'izasabaga mbere ya Covid. Musa abantu 15 y'abana 5 ubwabo bakora ibintu bikagenda neza. Ntabwo ari umuntu avuga ngo yabuze ikintu cyo kwakiriza abantu 5 cyangwa 10. Mbere ho byari bikomeye, umuntu yakiraga abantu 700-800, ariko ngo rwose abasore n'inkumi rwose bajye bagerageza bakomeye. Mu by'ukuri ntabwo kuburana imitungo ari umwihariko mu Rwanda gusa, ni ibintu biri ahantu henshi no mu bihugu byagiye bitera imbere. Iki kibazo cyagiye giteza induru, kuko akenshi iyo abantu bari gushakana umutungo baba bakundanye, buri wese baba batahiriza ku mugozi umwe. Hari igihe rero tuvuga ibintu nk'ibi tugerageza kugaragaza ibiba bihari, kenshi abantu bakunda guhura nabyo mu manza. Mu by'ukuri ubutabera bw'u Rwanda bwakoze ikintu cyiza cyane cyo gutekereza kubabana n'umugabo n'umugore batarashyingiranywe, hakajyaho itegeko rifite ingingo ibarengera ku bijyanye n'umutungo. Ni ikintu cy'iterambere, kuko no mu bihugu byateye imbere birahari rwose, n'u Rwanda narwo turarushima kubwo gutekereza kuri iyi ngingo. Tumaze iminsi rero tubona abantu bagira ibitekerezo batubwira ati bite ko muzana umusemuzi usemura mu rurimi rw'amarenga w'umugabo mwazashyizeho n'umugore. Mu minsi iri imbere tuzagerageza kureba ko tukabona umuvandimwe w'umugore twafatanya abagerageza kudusemura mu rurimi rw'amarenga. Tudatinze rero nakagaruka, utarakora subscribe cyangwa se abone yabikora kugira ngo ajye kuwa mbere mu gukurikirana ibiganiro byacu. Ibiganiro byacu ni ibiganiro biba bifite amakuru yizewe,
munsi ya channel yacu turaza gushyiraho urubanza rw'urukiko rw'ikirenga rutanga umurongo wafasha umuntu kumva ibyo tuba tuvuga. Ariko nanone ngira abantu inama ko gusoma imanza ntabwo biha umuntu ubasha kuba yabona imbere y'urukiko. Kubona imbere y'urukiko ni umwuga. Byaba byiza ugiye kubona yiyambaje umwavoka akamugira inama. Amategeko ahindagurika buri munsi, hari ibintu byinshi bihindagurika. Niyo mpamvu abanyamwuga rero bo baba babizi buri munsi, baba bazi ibyahindutse. Biba bitandukanye na wa muntu bajya kuvuga amategeko yahindutse cyangwa y'abantu. Tuzarebera hamwe ibijyanye n'urukiko rufite ububasha bwo kuburanisha, bwo gukemura impaka zerekeye umutungo ku babanaga n'umugabo n'umugore batarashyingira mu biro by'ubutegetsi bufite ububasha. Twashimira Ivan Emile badufashije gusemura mu rurimi rw'amarenga kugira ngo n'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bamenye uburenganzira bwabo mu gihe baba babana n'umugabo n'umugore batarashyingiranywe, cyangwa no mu gihe baba bafite abo bazi nabo bakamenya uburenganzira bwabo. Iyi channel kigamije ko tumenye uburenganzira bwacu, tukamenya aho bugarukira n'aho bw'abandi butangirira. Ntihabeho kwikunda, niba kumenya kwihererana gusa ibyiza gusa, ko tukamenya ko nabyo byiza nabyo ubifiteho uburenganzira agomba kubugiraho. Ntihabeho tubashimiye. Ufite inama, ibitekerezo cyangwa icyo yifuza gusangiza abandi, yaduhamagara kuri 0788 ashobora no kutwandikira kuri WhatsApp kuri nimero 0788 cyane koresha email urubanza1@gmail.com. naho utaha Imana ibarinde.